Komisiyo y'igihugu y'amatora iherutse gutangaza ko mu matora y'umukuru w'igihugu ateganijwe uyu mwaka hazabonekamo inyandiko abafite ubumuga bwo kutabona bashobora gusoma Braille. Ibi ariko ntibiranyura abantu bose bafite ubumuga bwo kutabona n'ababakorera ubuvugizi. Ukutanyurwa kwabo gushingiye ku buke bw'abatabona bazi gusoma iyo nyandiko, bityo ngo Leta ishobora gutanga amafaranga menshi muri gahunda itari bukemura ikibazo cya benshi. Aha niho bahera basaba ko hazanwa ikoranabuhanga ry'amajwi rishobora kubwira umuntu abakandida, kandi umuntu ufite ubumuga bwo kutabona yavuga umukandida yifuza, iryo koranabuhanga rikandika ijwi rye. Mugiraneza Jean Bosco ni umukozi ukora mu mushinga ushishikariza abafite ubumuga kwitabira amatora n'izindi gahunda za Leta, naho Simba ari kure Theogene ashinzwe kwinjiza abafite ubumuga muri gahunda z'igihugu mu karere ka Nyamasheke. Kiriya rero natekerezaga cyo kuvuga yuko habaho icyuma cyangwa ubundi buryo bwafata ijwi, noneho umuntu yajya gutora akaba yagenda akavuga umukandida, noneho ijwi rikaba ryabitswe, iryo jwi rikabikwa, noneho bakaza kuribarura mu majwi. Ndumva nabwo bwaba ari uburyo bwo gufasha abantu bafite ubumuga bwo kutabona, kuko nubwo tuba tuvuga Braille, ntabwo abantu benshi cyane bagize amahirwe yo kujya ku mashuri, kandi uwagiye ku ishuri niwe ushobora gukoresha Braille akumva ko ayikoreshe neza, ariko abatabona benshi dufite mu gihugu si ukuvuga ko bose babasha gusoma Braille. So rero ni igihugu turimo, turabizi, ni igihugu gitera imbere muri technology, aharebwa n'ubwo buryo bwabaho bwo gukoresha ubwo buryo bwo gufata ijwi. Kwa guhezwa inyuma n'amateka, usanga abafite ubumuga ntabwo bize cyane, ariyo mpamvu usanga uyu munsi harimo benshi batazi gusoma no kwandika, noneho by'umwihariko nk'abafite ubumuga bwo kutabona ugasanga benshi batazi bwa buryo bwo gukoresha Braille bwo gusoma bakoresheje intoki. Ariyo mpamvu rero ubona ubu buryo bavuga ngo bakoresha mu matora bakoresheje Braille n'ubundi ntabwo bwafasha umubare munini w'abafite ubumuga bwo kutabona. Tukaba twumva rero kiriya gitekerezo cyatanzwe cy'uko hakwiga ubundi buryo bw'ikoranabuhanga bwafasha mu gihe cy'amatora, uwinjiye akaba yafashwa hakoreshejwe ingingo z'amatwi kumva, akumva abakandida bahari, noneho agashobora guhitamo, byafasha kurusha uko twakoresha Braille uyu munsi itafasha abafite ubumuga benshi, ubumuga bwo kutabona. Itegeko riteganya ko utabona ashobora guhitamo umwana uri hagati y'imyaka 14 na 18 akamutorera, ariko bamwe mu bafite ubumuga bwo kutabona bavuga ko uwo mwana ashobora kugutenguha agahitamo undi mukandida utamubwiye. Urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB ruvuga ko iki gitekerezo ari cyiza, ariko ko bisaba kugisuzumana ubushishozi hashingiwe no ku bushobozi. Mutabazi Theodore ni umuyobozi ushinzwe imiryango itari ya Leta muri RGB. Kuzareba niba amikoro abidushoboza ubu. Nta gushidikanya kubera yuko attitude yo gufasha bagenzi bacu ihari, bizakorwa. Ariko niba bitanakozwe ubu, mu gihe ubushobozi buzaba bwabonetse, nta shiti bizakorwa. Mu bantu bafite ubumuga bwo kutabona mu Rwanda, abatarize bagera kuri 90%. U Rwanda rurerekeza mu matora akomeye. Uyu mwaka hateganijwe amatora y'umukuru w'igihugu, naho umwaka utaha hateganijwe amatora y'abadepite. Ihuriro ry'imiryango iharanira uburenganzira bw'abafite ubumuga mu Rwanda n'inzego za Leta bavuga ko bari gukora uko bashoboye kugira ngo abantu bafite ubumuga bagire uruhare rusesuye muri ayo matora. Peter Muyombano, Flash TV.